cross. Ahora acaso mucho.
Eme kadusenge mana mana yibo haleluya mana yega kiza kimbazwa kukuri byose mubyare mwe byose no mubiriho no mubizabaho ntaca abasakurogo uyu mugandi takengana no kuramya kubera ko kuramya ni wewe izina ryacu ntiririho muri bisharavye ariko izina rya Kristo no gutungana uwo Yesu mu buzima bwacu uravuze ngo shatumye isi nirimo byose bibona uyu mutekano w'isi yacu aravuga ngo ni ukuhagisha hagisha umunyembara gusa gutanga ubuzima imbaraga z'abisi kandi uravuze ngo nta wundi mu isi usa n'icyaramwe gusa cyaturutse muri wewe ari we mwana w'imana yavuze ngo yaduhaye byose gusa ubwacu tugomba kumenya uri umunyembaraga uri umunyembaraga uri imbaraga zacu kandi uri amahoro yacu kiduhaye guterana uri imana nikirimbuto nishashage mu mutima wacu waravuze ngo gusobanukirwa data aravuga ngo ni ukwemera gupfa no kuzuka bye nuwarangiza ukemera kuzukana na byo ayile sinarinde alone kwa bantu bakwakira Yesu we Kubera ko yari yakomotse mu gitaka.